Ndabasubije mu izina rya Yesu Kristo. Nitwa Vuguziga Innocent. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Mwami Imana nyir'isi n'ijuru, nyir'ubutware, nyir'ubushobozi, mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye. Ni umwanya wo kuganira ijambo ryawe. Haleluya. Ni umwanya wo kugusobanukirwa, ni umwanya wo kongera kugira icyo tukumenyaho. Ndakwinginze kugira ngo Kristo utwungure ubwenge kugira ngo tuzabane nawe mu bwami bwo mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Iri jambo tugiye kuganira nifuje ko turi hawe umutwe uvuga ngo sobanurirwa byose na Kristo. Sobanurirwa byose na Kristo. Tugiye gusoma mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Mariko. Turasoma imirongo itandukanye ariko yose iri mu gice cya 4 cy'ubwo butumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Mariko, ariko bwose imirongo yose turi busome iri mu gice cya 4. Ntabwo turi busome iki gice cyose, turifuza kujya dukoresha umwanya utari muremure. Hanyuma rero turasoma imirongo imwe n'imwe. Igice gifite umutwe w'amagambo uvuga ngo umugani w'umubibyi. Niko igice gitangira kivuga umugani w'umubibyi, ariko ngiye guhera ku murongo wa 10. Ndasoma umurongo wa 10 na 13 na 34 yose iri muri icyo gice. Umurongo wa 10 w'igice cya 4 mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Mariko haravuga ngo yiherereye abari kumwe nawe n'abo 12 bamusobanuza iby'uwo mugani. Hanyuma umurongo wa 13 uravuga ngo arababaza ati, mbese ko mutazi iby'uwo mugani, indi migani yose muzayimenya mute? Hanyuma umurongo wa 34 wo uravuga ngo ntiyavuganaga nabo atabaciriye umugani, ariko agasobanurira abigishwa be byose biherereye ijambo ry'Imana. Uyu mwanya iri jambo tugiye kuganira nifujije ko turyita ngo sobanuza Yesu byose. Sobanuza Yesu byose. Kuko ijambo ritubwiye dusoza riratubwiye kuri umurongo wa 34 ngo ntiyavuganaga nabo, nta kintu na kimwe yababwiraga atabaciriye umugani, nta na kimwe. Ibyo yajyaga kuvuga byose yabanzaga kubishyira mu mugani, yamara kubacira umugani nyuma yaho akabasobanurira, ariko agasobanurira abantu bihereranye nawe. Imana ishimwe. Dutangira gusoma ku murongo wa 10 ngo baragiye bariherera, hanyuma nabo baramusobanuza. Bamaze kumusobanuza agira ikibazo, arabatse ko musobanuje umugani. Bari bamusobanuje uriya mugani w'umubibyi. Aravuga ati ko musobanuje umugani, iyindi yose yo muzayimenya mute? Ni ikibazo. Hari abantu muri ibi bihe bagiriwe ubuntu bw'Imana, bagira ikintu bamenya ku ijambo ry'Imana, bagira impano bakira mu nzu y'Imana, bagira ibyiza babona ku Mana ndetse baranabimenya, ariko ntibagumana na Yesu. Bafata igihe cyabo bajya kurata bya bindi bamenye ndetse banabituramo, bumva birabanyuze, basoreza aho ngaho. Waciriwe imigani myinshi, wandikiwe ijambo ritari rigufi, uba mu buzima bwa buri munsi, ariko se ko wasobanukiwe kimwe, ibindi byo bizagenda bite? Birashoboka ko ufite impano runaka, ariko iyo mpano ntihagije, hari n'ibindi bintu ukwiriye gukora. Sinkubwiye ngo uzigire zose, ariko ntabwo kugira impano gusa bihagije. Ugomba gusobanukirwa byose. Umva iki kibazo Yesu yarababajije ati, ko
ko mubajije umugani umwe ndi bubasubize, ariko se indi yose ntabwo mukwiye kugarukira ku mugani umwe. Mbere yuko tugera kure, ndagira ngo mbabwire ko mu bushishozi bwanjye, ntabwo byo mbisomye muri Bibiliya, ariko mu bushishozi bwanjye mu gihe maze kuri iyi si, naritegereje nsanga ibyo mu isi byose ari imigani. Ibyo mu isi byose, uko uvuka ni umugani, uko wicara ni umugani, uko uhaguruka ni umugani, uko urya n'uko uryama ni umugani, ibyo twirirwamo buri munsi ni umugani, ibyo twita ibihugu n'ibiki byose ni umugani. Umugani bivuga iki? Umugani mu Kinyarwanda baravuga ngo umugani ugana kariho, ariko ubwawo ntabwo kaba ari akariho. Ndabisubiramo neza, umugani ugana kariho. Urugero, baravuze bati nyamwanga kumva ntiyanga no kubona. Uyu muntu witwa nyamwanga kumva ashobora kuba atabaho, ariko baba bashatse kuvuga ngo uramutse utumvise, uko biri kose hari ibyo uzahura nabyo, nubwo utumviye amagambo, ariko hari ibyo uzahura nabyo, noneho ubibone bibe byagira icyo biguhinduraho. Ariko bakabihinduramo izina ry'umuntu witwa nyamwanga kumva. Mu by'ukuri iyo turebye uko tubayeho, ushobora gutekereza ko turiho, ugatekereza ko twishimye, ugatekereza ko tumerewe neza, ariko uyu ni umugani. Uyu ni umugani. Kwicara, kubyuka, gutunga amafaranga, ubutunzi ni umugani. Hari ibindi bintu, haleluya, hari ukundi kubaho, hari iyindi si, hari ibindi bintu bindi, hari ubundi buyobozi, hari ubundi bwami. Ibi ngibi tubona ni imigani, bifite ikindi kintu bisobanura. Wari ukwiriye kwegera Kristo, ibyo ngibyo unyuramo buri munsi akagusobanurira. Haleluya, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ibi ngibi ni imigani, ni ibigereranyo. Umugani ni ikigereranyo. Kandi mu buzima busanzwe genda umwarimu, iyo ugiye gufata urugero, dukoresha icyo bita urugero rufatika. Haleluya, Yesu yaduhaye urugero rufatika. Kubaho ni urugero rufatika, ariko siko kubaho. Kurya ni urugero rufatika, ariko siko kurya. Kuryama kwawe ni urugero rufatika, ariko siko kuryama Imana ishaka kuguha. Ayiwe, Imana ishimwe. Ibyo tubona mwese ni umugani. Ariya ama etaje mubona ntabwo ari Imana ishaka ko dutunga, ahubwo ariya ni imigani. Iyi mihanda myiza twirirwa twubaka n'amamodoka n'indege tugenderamo ni imigani. Imana iturengere. Wari ukwiriye kwegera Yesu akagusobanurira. Yego nibyo, hari icyo wamenye, ariko si ibindi byo uzabimenya ute? Ibi nibyo nshaka ko tuvugana none aha. Nta kindi, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo yavuganaga nabo byose mu migani. Ibyo tubona byose biri mu migani, ibyo twumva byose biri mu migani, ariko niwihererana na Kristo aragusobanurira. Haleluya, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, Imana ihabwe icyubahiro. Ikintu nakugiraho inama muri aka kanya, birashoboka ko utajya unabyibazaho. N'aba bigishwa niko byari bimeze, ntabwo babyibazagaho byose, bahisemo kimwe bari cyo bibazaho. Ariko Yesu icyo agusaba uyu mwanya, icya mbere, ko hari ibyo wasobanuje cyangwa ukaba nta n'ibyo wasobanuje, uzabisobanukirwa gute? Ukeneye gusobanukirwa ubuzima bwawe bwa buri munsi, ukeneye gusobanukirwa uko ubaho, ukeneye gusobanukirwa ibyo wegereye n'ibyo uturanye nabyo, ukeneye gusobanukirwa ejo hawe, ukeneye gusobanukirwa ibyo wumvise, ukeneye gusobanukirwa. Ninde wagusobanurira? Mbese yagusobanurira ryari? Yagusobanurira uri hehe? Uyu mwanya ijambo riratubwiye ngo Yesu
asobanura byose, ariko biherereye. Imana ishimwe. Nicyo nanjye nkwingingira muvandimwe, nicyo nanjye ngusaba, nta wundi wagusobanurira, ni Kristo wenyine. Haleluya. Kristo wenyine niwe ufite ubusobanuro ku bintu byinshi ntabona uko ndondora iyi saha. Kandi Yesu ntazagusobanurira urimo wogeza umupira. Yesu ntazagusobanurira urimo uracuruza. Ugomba kwihererana na Kristo. Haleluya. Ugomba kwihererana na Yesu. Ugafata umwanya ukihererana na Yesu. Kwiherera, ndatekereza ko twese abari kumvira ijambo turi abanyarwanda. Kwiherera ahatari abandi bantu, ahatari urusaku, ahatari ibindi bintu ureba, ahatari ibindi wumva, ahatari ibindi bintu bigusaba kubyitaho, ukita kuri Kristo, mukihererana nawe akagusobanurira. Imana ishimwe. Inama ya mbere ni uko ukwiye kujya ugira igihe ukicara uri wenyine, ukibuza ibindi byo ureba, ukibuza ibindi utekerezaho, ukibuza ibindi wibaza, ahubwo ugasigara ubaza Yesu akagusobanurira bya bindi byose ubona bikuyobeye. Ariko Yesu ntashaka ibituyobeye gusa, ashaka ko tugira n'amatsiko. Bya bindi ufitiye amatsiko ugasobanuza Yesu. Yesu nta mayobera ashaka ko tugenderamo, ashaka ko dusobanukirwa. Imana ishimwe. Mu kivunge Yesu avugira mu migani, mu nshingano wirirwamo Yesu avugira mu migani, aho ugendera Yesu avugira mu migani, ariko ukeneye kwihererana nawe kugira ngo agusobanurire byose. Imana ishimwe. Birashoboka ko uzi inzira y'agakiza, ariko ntujye uha ubuzima bwawe umwanya wo kwihererana na Kristo. Uyu mwanya ukeneye imbaraga zigushoboza, ukeneye ijwi rikwibutsa, ukeneye ijambo rikubwira ngo sobanurirwa byose na Kristo. Birashoboka ko wiberaho mu buzima utajya ugira icyo wibaza cyangwa icyo utekereza. Ibyo ubonye byose ubifata uko wumva ari uko bimeze, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo uzabisobanukirwa gute? Ukwiriye gusobanukirwa, ukwiriye kumenya ibyo ubamo, ukwiriye kumenya inzira ugendamo, ukwiriye kumenya ibigukikije, ukabisobanurirwa. Ninde wundi wagusobanurira? Ntawe, ni Yesu wenyine. Nshuti y'Imana, uyu mwanya sinkubwira ngo ngiye kujya ngusobanurira, ntabwo nabishobora. Ahubwo Yesu wa ari hafi yawe igihe cyose umukenereye, uzajya wihererana nawe agusobanurire. Umwuka we wera ni ijwi ryumvikana mu mutima. Haleluya. Umwuka w'Imana ni ijwi ryumvikana kandi rigasobanurira umuntu buri kintu cyose akeneye kumenya. Ijambo ry'Imana, haleluya. Bibiliya ni ubusobanuro bwuzuye bw'ubuzima tubamo. Ni imigani ariko akaba n'ubusobanuro. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo Bibiliya iravuga, wenda gusa kuko yasomye. Ibyanditswe muri Bibiliya si byo gusa Bibiliya ivuga. Iyo usomye Bibiliya witonze ukihererana nayo, Bibiliya irakubwira. Haleluya. Bibiliya iravuga. Umwuka wera w'Imana aherekeza Bibiliya, arakuganiriza, akagusobanurira, akakubwira byose, kandi akabikubwira yeruye bivuye mu migani. Imana ishimwe. Bya bindi twita ibitangaza, bya bindi twita amayobera, bya bindi twumva bidasobanutse, Yesu akoresheje umwuka we wera agusobanurira byose kandi akabigusobanurira neza. Imana ishimwe. Haleluya. Tugiye gufata akanya twinginga Imana. Umuririmbyi wo mu ndirimbo dukoresha mu rusengero za giprotestanti yaravuze ngo umpa akanya Yesu nze nkwegere. Haleluya. Umpa akanya Yesu. Ntabwo biba byoroshye mu buzima wirirwamo bwa buri munsi,
ukeneye akanya ko kwegera Kristo, ukeneye akanya ko kwihererana na Yesu, ukeneye umwanya wo kwihererana na Yesu akagusobanurira. Tugiye gusaba Yesu umwanya. Nta kindi kintu nakubwira uyu mwanya tugiye gusaba Imana usibye umwanya wo kuyegera ngo idusobanurire. Imana ishimwe. Reka dusenge. Uwiteka Imana Nyiringabo, Data wa twese, Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, haleluya. Niko byagendekeye Mose abonye igihuru cyakamo umuriro, aregera. Akimara kuhegera yumva ijwi riramusobanurira. Uwiteka Imana ikiranuka muri byose. Muri iyi si huzuyemo byinshi bijya bituyobera, ariko turakwegereye Kristo, turakwegereye kandi turagusabye cyane kugira ngo ijwi ryawe ridukumbuza ryongere kuduhamagarira umwanya wo kwihererana nawe. Ariko n'uyu mwanya turakwegereye, nudusobanurire, nutumenyeshe, nutuganirize, nuduhishurire mu izina rya Yesu Kristo. Wowe usobanura ugasobanura n'iby'igihe kizaza, wowe usobanura ugasobanura n'iby'igihe cyashize, wowe usobanura ugasobanura byose byo mu gihe turimo. Ndakwinginze Kristo, reka tubone akanya ko kukwegera maze nawe udusobanurire mu izina rya Yesu Kristo. Abumvise iri jambo bose mbasabiye kugira ngo bajye babona umwanya wo gusoma, haleluya, wo kwihererana n'Umwuka Wera, wo kwihererana n'ijambo ryawe, wo kwihererana nawe Yesu Kristo, kugira ngo ubasobanurire. Urakoze Mwungeri mwiza. Byose mbisabiye kugira ngo tuzabashe kubana nawe mu bwami budashira mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Mbashimiye gukurikirana ijambo ry'Imana tugasangira n'inkomezi zizadushoboza kugera mu bwami bw'Imana. Ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo wakohereza ubutumwa bugufi cyangwa WhatsApp kuri nimero iri kuri channel, kandi ushobora no kohereza email naye kuri iyo email message cyangwa se ubutumwa kuri email kuri iyo email twashyizeho. Tubashimiye kubana natwe, kandi icyo tubifuriza nta kindi ni ugusobanukirwa ubwami bw'Imana ndetse no kuzabana na Yesu ibihe bidashira. Mbasaba umugisha uva ku Mana mu izina rya Yesu Kristo. Amen.